Ubwo simbafashe. YegoRecord.com. Ayiwowe. Festival Production. Iki amajida. Urarira. He. Urarira ku isi wahageze. Ama G The Black, T Brown, ikaze neza mu isi y'abagome, mu isi y'abagambanyi, mu isi y'abajyambazi, mu isi y'ibisazi, mu isi y'abateranka, mu isi y'abarozi, mu ndiri y'abambuzi. Iyo wari ibyo nzi mu minsi yawe ya mbere uzitabwaho pe. Ndabizi uzarwara kandi uzavuzwa, ndabizi uzasonza kandi uzagaburirwa, uzarira, uzahozwa, siko bizahora nuko uzabyimenyera. Erega urarira, ayo ni amava muhira. Twaraboroze, twarahogoye, twarapumuzitse. 50% ufite ishingiro ryo kurira, iyindi 50 uratera Imana agahinda. Ha, hakarize twe twabonye ibya Kadafi, hakarize abamotari bacibwa imirizo mu tugozi, cyangwa abafasha bafata abatware babo ni ukuri basambanye baboyi. Uzabona amanika yatawe akandoyi, ni benshi bakarize. Gukura ni icyaha, iby'isi ni amanyanga, iby'isi ni amabanga. Waje ku isi ariko ntuzi ikigirimo, mwanjye wayigutanzemo. Reka ngucire ku mayange, ayiwe, amarira y'uruhinja, ayiwe, umva amarira y'uruhinja. Ijoro ry'iya kane, ukwezi kwari Nyakanga, nanjye narasesekaye kuko sinari kwanga. Nazanye amashagaga ngo nanjye naje mboroga. Menye iki? Ibishashagirana byose uhinja si zahabu. Ntuzabona ishitamba gute n'ubwo wari wambaye, uzaba wandagaye. Hari abo uzumva bavuga ngo nta rugo rubura ikigoryi, abandi kwita ibyara mweru na muhima. Uzashikame, gusabye kudatinya mu byumviro byo gukura. Uzumva uzaba umupolisi, umusirikare, kuzaba umushoramari w'umukire, ugapfa umukene cyangwa umusivire. Inzozi uzagira siko zizaguhira. Munsi y'umukire uzawumva umukene, munsi y'umukene uzawumva umutindi, munsi y'umutindi umutindi nyakurya. Ntuzatangazwe n'uko bahuje amaganya, ubukire bw'isi ntawe ubugeraho. Waje ku isi ariko ntuzi ikigirimo, mwanjye wayigutanzemo. Reka ngucire ku mayange, ayiwe, amarira y'uruhinja, ayiwe, umva amarira y'uruhinja. Uzatinya abantu, uzatinya n'iminsi yatetse inzovu mu rwabya. Nyine waje kubaho by'agateganyo. Uhereye none ku minsi uzamara agiye kujya havaho umwe. Uzamenya iyo umaze, ntuzamenya ushigaje. Ntuzibaza impamvu wavukiye Nyabugogo cyangwa mu Biryogo, ntuzibaza impamvu hari abavukiye Chicago cyangwa California. Ikindi, gabanya kurira ubwo si uvukira Somaliya, nyoko ukabura icyo akonsa wagacecetse. Abenshi barahoze. Ubu se ko twavutse isukari igura 100 nigeze ku 1000? Gukura ni nk'icyaha, njye wansubiza ibwana. Uzakurira mu idini rya so na nyoko nubwo baba basengaga Buda toka. Twe twakuze twemera Imana, iyo yatugize abahungu abandi ikabagira abakobwa, iyo yatugize abirabura abandi ikabagira abazungu. Iby'isi nizunguruka, mba mbaroga haki ya Mungu. Ruhinja, ruhinja, singukanze, nawe uzabyibonera. Waje ku isi ariko ntuzi ikigirimo, nanjye wayigutanzemo. Reka ngucire ku mayange, ayiwe, amarira y'uruhinja, ayiwe, amarira y'uruhinja. Waje ku isi ariko ntuzi ikigirimo, nanjye wayigutanzemo. Reka ngucire ku mayange, ayiwe, amarira y'uruhinja, ayiwe, umva amarira y'uruhinja. Ni Ama G The Black, G Gisa mu bisumizi, T Brown. Bazakuvuga byinshi, turi mu isi y'abanyeshyari. Ayiwe. G, nimba uri umukobwa nyine itegure tu, hari n'igihe baba bagiye kugupfumura amatwi. Nta mwana uvuka ngo aseke, ahita arira, ahita arira.